Sha wize iki? Iyo uza kuba umunyamakuru ko wari buzajya uvuga ubeshya. Niba nkubwiye ngo uvuge, nkubwiye ngo utange amatangazo se, kandi wasanga mu isibo ryanyu barabuze. Ikibazo cya mbere mfite njye ni ikibazo kijyanye n'ubujura, kuko ejo niterekera igitoki nzarya kuri Pasika nsanga umujura yakijyanye. Icyo kibazo nacyo mukige. N'ikindi kibazo cy'uburaya nabwo burakabije mwinshi. Ese ubwo murabubona mwebwera? Ndabona ari wowe ubaye namba ya mbere, ushobora ahubwo kuba uburaya ari wowe ubutera. Sawa, reka nze nkwandike mu bibazo by'akagari, nta kibazo icyo tuzagikemura icamo. Indongozi yahaguruka. Kwitabye muyobozi. Nanjye ibibazo mfite urebye ni nk'icyo umuvandimwe w'isibo ryacu avuga, nta kibazo cy'uburaya kirugarije mu isibo ryanjye pe, kiranakabije ahubwo njye nuko wanjye biteye n'isoni. None ikibazo cy'ubujura rero ejo bigiye n'umuturanyi wanjye bareba numva bagenda numva kubera ikibazo cyo gutinya abanyerondo ntabo dufite, mwadushakira abanyerondo. Isi wanjye ni nini cyane, igizwe n'abaturage 500. Mwadushakira abanyerondo kuko ubujura bwo noneho burakabije n'uburaya. Kararane n'abazimu. Aho sha wasanga ari wowe uteza icyo kibazo cy'ubujura, kuko uburyo uvuze abanyerondo babuze abaturage barimo hariya b'abagabo cyangwa abagore, dore ko n'abagore basigaye barara irondo. Ubugari usibye aka kagari kacu ka Gashyekero bataratangira kurara irondo, ariko mo turabyigaho nk'abakuru b'imidugudu kugira ngo n'abakobwa bajye barara irondo. Bari abagabo bari kubona baryamye hariya mu buriri barara bakora iki? Ntibarara basurana n'amashuka. Ahubwo wowe vuga ikindi kibazo bana, bureke ibyo by'ubujura, kuko jyewe ubujura ndabuhaza mu mudugudu wanjye. Okay, indongozi irakoze ku bibazo yatanze. Okay, ubutwari irindi sibo bita ubutwari ryahaguruka. Nyakubahwa bwana shefu umudugudu, urugero rwiza rw'abarara mu kabari mu buraya ho sinakugasigaye mbona ari wowe ushuka amasibo yose. Abaturage bafite ikibazo kimwe, ngo ntago bakitabira imiganda baraye mu kabari kuko utaza. Icyo kibazo nacyo tukigeho, tukwaguze tutore abandi cyangwa tubigenze uko. Hako uri ubutwari gatwara imbeba mu menyo, gatwara imigate mu gutwi wagahabirwa. Hako ibi bitwasibo byabaye bite? Ushaza no kunkotoro amafaranga nywera sa yanjye simba nayakoreye. Hako sha ubu nagagukubisa nuko turi mu buyobozi, ariko gusa amafaranga nywera nubwo ari ayanjye tuzavuga ibindi bibazo gahambira. Aha waze kuba karaya ukekeza za ndazi guha ruswa mu kabari kugira ejo utazifata zireka ubwo buraya ibitoki by'abandi biba. Ruswa si wowe uzirya, hari aho uhinga twereka imirimo. Gusa icyo shareka nkubwire cyo ushoboye n'ubujajwe wo gahambirwa we. Naho se umuntu w'umugabo ugira amatiku, ko nzi ko abagore ku munsi bavuga amagambo marenga 700, wowe ukavuza amagambo 1000. Vuga ibibazo byawe uvana ubujajwe. Nyakubahwa bwana mudugudu, watuje nkabishyira hanze. Uragira urutya ukarara unywa, ibyo nicyo ni ikibazo. Hari akabari kemewe kugeza saa 8 z'ijoro, si wowe ushyigikira, icyo ni ikibazo mu isibo yanjye. Indi sibo yanjye ikibazo mfite ni uburaya. Mperutse gusanga wikinganye n'indaya 3 mu mudugudu ahantu mu mwijima. Icyo sinakwihanganiye nk'umukuru w'umudugudu. Ibyo ni ibibazo byanjye kuko tutari kubyumva bimfashemo nanjye. Ibyo twabyumvishe nk'umukuru w'umudugudu mwagiriye icyizere mukamutora kugira ayobore umudugudu wanyu. Ndaje icyo kibazo, turaje ibibazo byose, ubutwari, indongozi ndetse n'abadahemuka. Nta kibazo cyabayemo, ikibazo tugiye kubyigaho nk'umukuru w'umudugudu tubyohereze. Siko bimeze. Tukiri ku kibazo cy'ubujura, ndabona uyu mugabo inda yarayikwejo, umuntu wigisha. Bombo clap. Bombo clap.